nitwa Frank Musonera nkaba ndi umuyobozi w'iki kigo cya Mutubo gishinzwe kwakira abitandukanije n'abacengezi cyangwa abasirikare bari mu mashyamba mu bihugu byose cyangwa aho mu bihugu byose byo bari barimo ariko bari bagamije kurwanya iki gihugu cy'u Rwanda bakaba batahuka iki kigoro nicyo kibakira cya Mutubo. Iyo bukeye rero tubazana hano kugira ngo tubabare turebe neza tumenye n'amakuru ya mu gitondo mbere yuko batangira isuku ya mu gitondo bajye gutunganya utuyira bacamo aho barira mu ishuri bigiramo aho baryama bakora isuku neza twitegura breakfast ifunguro rya mu gitondo. Hano turi kwihugura mu bijyanye n'indirimbo zo gutanga morale mu bo twigana. Inyigisho zirimo ni nyinshi kuko harimo nk'abo dukangurira gutaha baba barasigaye nk'iriya nk'iyo bazumvishe ku maradiyo zitambuka bituma baza kuko babumva ko dufite morale natwe aho turi mu kigo nta kibazo dufite. Komeza tuyobore leta yumye kantarama. Ubu ninjye mba nshinzwe gutekesha ibi byo kurya maramo icyumweru nkasimburwa n'undi mugenzi wanjye ubwo nawe akamaramo ikindi cyumweru nuko tugenda dusimburana ubwo tuba twabitetse muri kiriya cyumba cyo hirya ahangaha hasubijwe muri refectoire naho turira noneho ubwo iyo tumaze kubikura hirya hariya turabiterurana nabo n'abashinzwe kubiteka mba nyoboye noneho bakaza tukabitereka hano tugatangira kugenda tubishyira ku masahani kuri aya masahani noneho aya masahani mureba ubu buri muntu agenda afata isahani tukabigaburira bagenzi bacu tuba dufatanyije ingano. Toyena mu
Yabyukiye mu kazi ko kisuku akazi kisuku turakaranyije bo tuje gufata icyakura hano twaje gufata ibyo kujya bitunga umubiri ngo twabirangire tujye mu masomo Bangira Fred, Musoni Innocent, Menimana Paul, Sekamana Joseph, Habimana Celestine, Nyandwi Jean Damascene, Abakure Emmanuel, abantu bari bazo. France.